Shalom, nshuti zanjye bene data, abantu mu muri kiyaro bwa mbere, ndabasuje mu izina ry'Umwami Yesu Kristo, mbifuriza amahoro n'imigisha biva ku Mana data wa twese, gukomeza kubana namwe mwese ndetse n'abanyu bose, aho muherereye hirya no mpandanye z'isi, kandi mbabwire nti isabato nziza, Uwiteka duhana umugisha. Tujya gukomeza ikigisho twatangiye kivuga ku isabato. Aho tugiye kubonera hamwe uyu munsi ko no ku munsi w'urupfu rwa Yesu umuremyi atatanze urwitwazo rwo kwica isabato. Idahishwa yari izi ko ibihe iminsi n'amategeko bizahindurwa, niko kutuburira ngo dusengere guhunga kwacu kutazaba ku munsi w'isabato cyangwa mu mezi y'imbeho. Pawulo yaranditse ati mu Batesalonike ba mbere igice cya gatanu ku murongo wa mbere, ariko bene data iby'ibihe n'iminsi ntimugomba kubyandikirwa. Akomeza avuga iby'ibimenyetso umwami wacu Yesu yatanze ab'ubwoko bwe bagombaga kwitaho, ari nabyo natwe dukwiye kwitaho, biboneka muri Matayo 24. Yongeraho ko turi abana b'umucyo kandi Kristo niwe mucyo. Turi abana b'amanywa, tutari abana b'ijoro, abana b'umwijima, abana ba Satani. Ngo munsi udutungure, aha yavugaga kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo. Mbese aho ntitwakwifuza kuba abana b'umucyo, abana ba Kristo, tugahora tumurikirwa na zuba ryo gukiranuka. Yesaya igice cya 60 umurongo wa kabiri hatubwira ko umwijima ugiye gutwikira isi, umwijima w'icuraburindi uzatwikira amahanga, ariko Uwiteka azaniye umucyo abana be. Uwiteka ashimwe we wavuze ati nta kizaba ntabanje kumenyesha ubwoko bwanjye. Musengere guhunga kwanyu na magambo tuganira ku isabato. Iyi ikaba ari isabato ya gatatu. Aya magambo tuyasoma muri Matayo igice cya 24 ku murongo wa 20. Natangiye mbabwira uko namenye isabato. Byaba byiza urebye ibyigisho bibiri byatambutse byagufasha gusobanukirwa neza byimbitse. Imana idahishwa yari izi ko ibihe iminsi n'amategeko bizahindurwa mu mugambi wo guheza abantu mu mwijima, kugira ngo benshi batizere ukuri bagahindukira ngo bakizwe. Niko kutuburira ngo dusengere guhunga kwacu kutazaba ku munsi w'isabato cyangwa se mu mezi y'imbeho. Kubw'akarengane karindiriye ubwoko bw'Imana kazatuma habaho gutatanira ahantu hatandukanye tuzira izina rya Yesu. Isabato ni ikiruhuko. Mu itangiriro igice cya kabiri umurongo wa mbere kugera kwa gatatu hatubwira ko Imana yaruhutse isabato irangije imirimo yayo yose yakoze, maze kandi ibwira n'umuntu yaremye mu kuva igice cya 20 umurongo wa 8 iti wibuke kweza umunsi w'isabato. Hariho bamwe bibazo by'uwo munsi ariko ntibabashe kubisobanukirwa. Hari n'ababwiwe ibinyoma kandi barabyizera. Hari n'abadashaka kumva iby'uwo munsi bitewe n'ibyo bagamije birimo inyungu z'isi. Ariko kandi kuri iyi sabato ndifuza kubwira wowe nkurikiye utaramenye isabato cyangwa se wishidikanyaho, nawe wahishwe ukuri ugahezwa mu gihirahiro, nawe uyisobanukiwe ariko ugahitamo kwikorera ibyo wishakiye. Kuwaremye byose yavuze iby'iminsi, ariko ageze ku munsi umwe, umunsi wa karindwi, aho utandukanya n'indi minsi, awita umunsi wera, umunsi w'umunezero, isabato. Uwo si nk'indi minsi yose, kuko imigisha yo kuri uwo munsi w'isabato uruta uw'iyindi minsi yose. Umuhanuzi Yesaya yobowe n'umwuka w'Imana yaravuze muri Yesaya igice cya 58 ku murongo wa 13 n'uwa 14 ati reka tuwasome. Nuhindukira ntukandagire isabato, ukanga gukora ibyo wishakiye ku munsi wanjye wera, ahubwo ukita isabato umunezero, umunsi wera w'Uwiteka, ukawita uw'icyubahiro, ukawubaha. Ntube icyigenge, ntiwishakire ibyo kwinezeza, ntiwivugire ibyo ushaka ku bwawe, ni ukuzishimira Uwiteka. Nanjye nzaguha kurambagira mu mpinga z'igihugu, kandi nzagutungisha gakondo ya sogokuruza Yakobo, akanwa k'Uwiteka niko kabivuze. Uwo munsi ni Sunday, Saturday, cyangwa se uwo twakwita ko ari kuwa gatandatu.
Luka igice cya kane ku murongo wa 16 tubona ko na Kristo ubwe yaruhutse isabato. Byakozwe n'intumwa igice cya 16 murongo wa 13 tukabona ko n'intumwa nazo zaruhutse ku isabato. Yohana igice cya 15 murongo wa 10 Yesu ati nitondera amategeko ya Data. Muri Yohana igice cya 14 ku murongo wa 15 Yesu ati nimunkunda muzitondera amategeko yanjye kandi Data numwe n'umwana. Twibaze niba dukunda Imana. Uko twamenya umunsi w'isabato. Mariko igice cya 15 murongo wa 42 no mu gutegeka kwa kabiri igice cya 29 ku murongo wa 28 amagambo nahawe ejo mu gitondo hashize. Nk'isomo cyangwa se amasomo y'umurinzi. Mu gutegeka kwa kabiri aravuga ngo ibihishwe nibyo Uwiteka Imana yacu ariko ibyahishuwe nibyacu n'urubyaro rwacu iteka kugira ngo twumvire amagambo yose y'aya mategeko. Mariko igice cya 15 umurongo wa 42 akavuga ngo gukomeza hasi bugorobye kuko wari umunsi wo kwitegura ari wo munsi ubanziriza isabato. Yosefu umunyamaritaya umujyanama w'icyubahiro kandi nawe yategerezaga ubwami bw'Imana aratinyuka ajya kwa Pilato asaba intumbi ya Yesu. Yesu yaruhukiye isabato mu gituro. Waremye isabato kandi akayiruhukaho, waruzi n'urupfu ruzagera ku mwana we, maze kuko ijambo ry'Uwiteka ridahinduka ntiyatanga urwitwazo ku bashaka kwica isabato. Bityo no mu rupfu rwa Yesu habaho kuyubahiriza ngo bitazaha abantu uburenganzira bwo gukora ibyo bishakiye ku isabato, ahubwo ngo barusheho gusobanukirwa ko ari yera. Ibyahishuwe ni byacu n'urubyaro rwacu iteka kugira ngo twumvire amagambo yose y'aya mategeko. Kubw'ibyo umunsi wose si isabato kandi nta n'uwawusimbura, kuko n'abagerageje kuwuhindura batanze urwaho ngo abantu baruhuke uko babyumva binyuranye n'uko ijambo ry'Imana rivuga. Luka igice cya 23 umurongo wa 55 na 56 haravuga ngo nuko abagore bavanye na Yesu i Galilaya bamukurikiye babona imva n'intumbi ye uko ihambwe basubirayo batunganya ibihumura neza n'imibavu kandi ku munsi w'isabato bararuhuka nk'uko byategetswe. Abigishwa ba Yesu bari baracengewe n'ibyigisho bye birimo n'iby'isabato, maze igihe yari mu gituro ntibasura igituro cye, ahubwo baruhuka isabato nk'uko byari bitegetswe, maze ihumuje Bibiliya itugaragariza ko aribwo bongeye kugira ibitekerezo byo gusura igituro cya Yesu. Mariko igice cya 16 umurongo wa 1 n'uwa 2 aravuga ngo isabato ishize Maria Magdalena na Maria nyina wa Yakobo na Salome bagura ibihumura neza ngo bajye kumusiga. Nuko mu museke ku wa mbere w'iminsi irindwi baragenda bagera ku gituro izuba rirashe, ariko basanga ntawurimo. Yesu yapfuye ku munsi wo kwitegura ubanziriza isabato ari wo Vendredi Friday kwa gatanu. Azuka ku museke ku munsi wa mbere w'iminsi irindwi ari wo Sunday dimanche Sunday isabato yarangiye. Sinzi kubibara ariko yamaze iminsi itatu mu gituro ariyo kwa gatanu, kwa gatandatu na dimanche. Isabato ni umunsi w'Imana. Byahishuwe igice cya mbere umurongo wa 10 Yohana ari mu iyerekwa yaravuze ngo ku munsi w'Imana ku munsi w'umwami wacu narindi mu mwuka inyuma yanjye numva ijwi rirenga nk'iry'impanda. Ku munsi w'isabato nibwo Yohana yahawe ubutumwa bw'amatorero arindwi ku munsi w'Imana. Umunsi w'isabato ntabwo ari mushya kuko wabayeho mu irema. Isabato yerekana Imana nk'umuremyi w'ijuru n'isi. Isabato itandukanya Imana y'ukuri n'Imana z'ibinyoma.
Isabato ni ikimenyetso cy'uko abantu bayoboka Imana. Itegeko rya kane ni ryo ryonyine mu mategeko cumi ribonekamo izina n'icyubahiro by'uwatanze amategeko. Ni ryo ryonyine rigaragaza ubutegetsi bwatanze amategeko. Imana yatanze iminsi itandatu yo gukoramo imirimo yose. Uwa karindwi tugomba kuruhukaho imirimo yacu. Imirimo yo gufasha ku isabato iremewe. Abarwayi bababaye bagomba kwitabwaho igihe cyose. Na Yesu ku munsi w'isabato yakizaga abarwayi bamuganaga. Igihe tweze isabato kandi ntidukwiye kwerekeza intekerezo zacu ku by'isi. Yemwe n'abari wacu bakwiye guhagarika imirimo yabo mu masaha yera. Abo mu rugo bose bakwiye guha Imana icyubahiro kuri uwo munsi. Mu mwaka w'igihumbi 1982, kalendari yariho yagaragaje dimanche umunsi wa mbere w'iminsi irindwi. Aho imaze guhindurirwa, izakurikiyeho zihindura dimanche umunsi wa karindwi, bizana urujijo mu bantu. Kubw'umugambi w'umwanzi ngo abantu bahere mu mwijima kandi imigisha yagenewe abaruhuka isabato bayihombe. Ubushize twabonye inkomoko yo kuruhuka dimanche. Rero nahanje nahawe gucukumbura mu ijambo ry'Imana tukaryigana ubwitonzi kugira ngo tumenye umunsi wo kuruhukaho ari uwuhe. Nuko twarokoka ibyago bizi abataramye Imana bahisemo kuramya ikiyoka, kandi tuyisabe idushoboze kugendera mu kuri dusohoyemo, kuko iminsi ari mibi. Papa yahinduye umunsi wo kuruhuka wa karindwi awugira uwa mbere w'icyumweru. Atekereza guhindura itegeko ryari ryarahawe umuntu kugira ngo yibuke umuremyi we. Atekereza guhindura itegeko riruta ayandi no kwishyira ku rugero rumwe n'Imana, ndetse yishyira hejuru y'Imana. Ariko Uwiteka ntahinduka, bityo n'amategeko ye ntahinduka. Papa yishyize hejuru y'Imana igihe yahinduye amategeko y'Imana adahinduka yera, akiranuka kandi meza. Yasiribanze umunsi wejejwe n'Imana kubw'amategeko ye, awusimbuza umwe mu minsi itandatu y'imirimo. Isi yose yayobotse inyamaswa. Ibyo bituma buri cyumweru abantu baka Imana umwanya wayo yejeje. Papa yashyize icyuho mu mategeko, ariko nabonye igihe kigeze ngo ubwoko bw'Imana busibe icyo cyuho no gushinga imfatiro za kera. Harageze ngo twitondere amategeko y'Imana atari amategeko yashyizweho n'abantu bishyire hejuru kurwanya Imana binyuriye mu ishusho yo kwera, ariko umugambi wabo ari uwa kirimbuzi. Hakiri igihe, ni mutyo tugira ibihe byo kwiga ijambo ry'Imana, umuntu wese ku giti cye, aho tuzamenya ukuri kutubatura mu bubata bw'umwanzi. Umunyeshuri igihe cyo kwiga yahawe atagikoresheje neza, igihe cy'isuzuma bumenyi cyagera, yiga n'iby'iminsi atabaye maso cyangwa yapfushije ubusa. Ibi bimusaba imbaraga n'igihe, kandi kubera ubwinshi bwabyo abasha no kudatsinda. Kandi iyo aza kujya byibuze asoma urupapuro rumwe buri munsi, byari kumufasha kuzirikana ibyo yize, kandi bikazamworohera kwitegura ibizamini no kubitsinda. Ibi ndabigereranya n'abantu batagira umwanya wo kwiga ijambo ry'Imana ku giti cyabo. N'abahisemo kwiga bimwe, ibindi bakabishyira ku ruhande. Kubera ko umunyeshuri ntiyakwiga ibyo ashaka gusa, kuko batazi chapitre umwarimu azabazaho. Igihe kiraje, ibyo twize imyaka, bene abo bazagira agahe gato ko kubyigamo. Iyaba twasobanukirwaga ko nta rwitwazo na rumwe rw'ubuhumyi tuzatanga, twakabaye maso maze igihe dufite uyu munsi tukagikoresha neza. Yohana yaravuze ngo hahirwa abasoma kandi bakitondera ijambo ry'Imana yacu. Dawidi nawe ati maze bakabika mu mitima yabo ibyo bize kugira ngo badacumura ku Uwiteka. Uwiteka dushoboze twese hamwe kwitondera ijambo rye. Ndabakunda mwese, Uwiteka bahire muri uyu munsi wera. Wabyemera utabyemera, ni ukuri kudahinduka ko isabato ari umunsi wera w'Uwiteka.